Gonda garukari kubijari ibintu bikomeye uko nibarebaga umwana bakubitaga baje ari igihururu bo bazaga bari gukubita nago amenye ngo nibande wapi kuko bari bipfukiranyije ibintu bari benshi cyane bafite imihini bafite imihoro bafite za sirasha byose bagenda bakubita bahera ku matara mpagaze mu mudugudu wa Ncuri mu kagari ka Gitengure abaturage bahaturiye bavuga ko ibyaraye bibabayeho ari agahomamunwa ndetse abandi bakavuga ko ari amayobera aho baje guterwa n'itsinda ry'abasore bavuga ko bagiraga muri 50 bitwaje intwaro gakondo zitandukanye ubundi byari mu masambiri ubwo twabonye urubyiruko rwinshi bari benshi cyane bafite imihini bafite imihoro bafite za sirasha byose bagenda bakubita bahera ku matara bahanura amatara bakubita imihini munu za mu birahure na za sirasha bakubita imihoro hafi yana kubiswe ferabeto mu mutwe n'ibiti nka bibiri abona ku mutwe umeze nabi twicaye mahangaha turimo twiyemera tungwa n'abandi badamu bagenzi banje noneho umugabo yaje umwe aratubwira ngo twatewe umuzi ko mugiye gukubitwa tukicaramo gutya twumvisha umuntu ya mbere n'umuntu y'umugongo ndayiriye ndi kumwe n'abagenzi ba umuntu wese akijije amagara ye mangwa nawe yajya gukiza umuntu azi yuko wenda ari umujura uje kubiba baje ari igihururu bo bazaga bari gukubita ntabwo wamenye ngo nibande wapi kuko bari bipfukiranyije ibintu mu maso yenamu abuvuga ati ni runaka cyane runaka oya bari bafite imisho n'ibyuma byose n'igiti kireshya ngira ngo n'iyi nzu bagikubita umuntu cyari giti kinini bitangana n'inkoni mbega cyari giti kinini bakinkubise bwa mbere ndataka bankubita iki cya kabiri ndataka mbura ubona abantu baba bankubise iki kiri itako ndataka mbura ubona abantu baba banyongeye indi yaha nawe dore ngiyi nyuma yaho nibwo nagiye kuri uwo muryango ndi kuvuza induru inkoni zandembeje nabuze n'uwo ntabara ahakorerwa ubucuruzi muri iyi santere naho aba bagizi ba nabi bahageze ariko ho bahageraga bakamena ibirahure aha duhagaze niho Uwamahoro asanzwe acururiza ibirahure bye babimenye ndetse na bimwe mu bicuruzwa babyibye nkuko ari kubigarukaho dusohotse kwanura twumva inkoni zitangiye kuvuga n'intuza n'amabuye ubwo nanuye bimwe mbona ibindi ntari bubishobore kubyanura ndirukanga ndahunga imihini imwe bayijyanye n'imikoropesho n'ibirahure barakubita amakureti bamwe bari baranguye bayatura hasi bakubita mu birahure nuko nyine turahunga aha tugeze niho hari hari akabari k'umuturage witwa Munyaneza aba bakozi bibibi cyangwa se aba bagizi ba nabi binavugwa ko baje ariwe baje kureba ariko ngo bamubura bagakubita umugore we bakamena ibyo yacuruzaga byose nk'uko muri kubireba ndetse bakamena na televiziyo bagakubita n'umukozi we abaturage bavuga ko n'ubundi nyirizina uyu mugabo ariwe bari baje bashaka dore ko n'ubundi ngo bari basanzwe bafitanye amakimbirane ikintu wabonaga bagamije ati Munyaneza Munyaneza nitutamubona haraga umuntu uwo bahuraga wese bakubitaga bagatema umukozi wa Munyaneza twasanze ari hepfo arimo gusamba bati munda bimeze nabi nyamuneka nimumutabare mushake moto ubwo bazanye moto niyo mpise mujyana kwa muganga iryo joro gusa ku rundi ruhande abaturiye muri aka gace n'ubundi bavuze ko urugomo muri aka gace rusanzwe ruhumvikana akaba ari naho baheraga basaba inzego z'umutekano by'umwihariko ko bakwiye gukaza umutekano cyane cyane muri aka gace batuyemo kandi naba ngaho barabizi dene no gushize hano habaye umurambo w'umuntu wishe undi kumanwa hagaragara bibaye byiza kwetse waduha nk'ikigo cya gisirikare cyangwa se ikindi kikaba hafi yacu kikadufasha kuzagifata izo ndara zibonekamo hano cyane cyane banywara umugi abafutuzi kuko mu ijoro niho hano habera ibintu bibi aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa n'umuyobozi w'akarere ka Nyagatare bwana Gasana Stephanie ndetse asobanura n'ingamba zahise zitangira gufatwa so yego ikibazo twakimenye uko byagenze hari abantu bagiye mu kabari kunywa hanyuma ariko muri abo bantu uko ari 9 hari abari baherutse gufungurwa kubera ko hari ibyaha bari bakurikiranyweho umukobwa minsi ishize bari bafashwe barafungwa kubera ko hari ibyo bari bakurikiranyweho so banyoye inzoga bamaze kunywa inzoga bavuga ko hari umuntu wabarezi hanini wabatanze akaba ariyo mpamvu icyo gihe bari bafunzwe bashaka kumuhohotera abaturage baratabara so kubera ko bari banyoye inzoga rero bari hamwe muri ako kabari bimera nk'aho ikibazo kirenze
babandi bavugaga ko barezwe barafungwa so abo ngabo ko basangiraga bamera nkaho bagiye gufasha bagenzi babo barimo basangira so bituma haza uko ku guhangana n'abaturage koko batera amabuye abo bari basinze batera amabuye bahagira ibirahuri by'inzu bimeneka ubwo n'abaturage ko bari baje hari uwahuye n'ibuye rikamukomeretsa icyabaye rero ni uko inzego z'ubuyobozi inzego z'umutekano twahere ko tuhagera bamwe mu bakekwa barafatwa polisi yabajyanye irabafunga barafunze barashyikirizwa RIB kubera guhohotera abandi baturage twarenze tuva muri uyu mudugudu amakuru twari dufite n'uko bamwe mu baturage bari bari mu bitaro bitandukanye ndetse abandi bamaze kwivuza basubiye mu rugo iwabo ariko abaturage bagasaba ko hakorwa iperereza ndetse by'umwihariko abakoze ibi bikorwa by'urugomo dore ko abaturage batabashije kubamenya ariko inzego zikaba zakora ibishoboka abo bagizi ba nabi bakamenyekana nitwa Umuyange Jean Baptiste iyi ni BTN TV mu karere ka Nyagatare ubu abashumba bari gukama n'intama z'iminano iyo wagiye gusenga ukagera mu rugo usanga na satani yaguhagurukiye nushatse kubabwira ati byo mu rugo ukora nabwo ari byo bahita bamukubitiriho hirya akavuga ngo yayobye ntabwo ari umukozi w'imana abo ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko hari abayobozi b'amadini n'amatorero bayashinga bagamije gushaka indamu mu bazabayoboka ngo aho kubafasha kwegerana n'imana hari abayashinga kugira ngo bashakemo indamu abo bayoboye babashakemo ibyo birira uko biberaho bigurira amamodoka meza bagura amazu meza bababwire ko bibyo bazabona bageze mu ijuru no ntabwo abo tuyoboye tugiye kubabwira ko bazabona ibyo bageze mu ijuru tugiye kubabwira nabo bagakora bagakunda igihugu bagakunda aho bari bagakora bagatera imbere hanyuma no mu ijuru nabo bakazagerayo ariko no mu isi barateye imbere uzambwira gute se ko uzanga gukora kugira ngo ubeho cyangwa niba pastor ukaba uyoboye abantu bagwaye bwaki ukayobora abantu ahubwo ubasoromamo ibyo ubasoromamo iyo niyo business ubona uzabibona kenshi n'umuntu ayoboye abantu ibyo bakora ni ukumuhaba bo barakenye bagenda n'inkweto zishaje ariko wagenda mu rumodoka rwiza ni wa wundi uri mu gipangu cya kiza ubayeho neza ariko abayoboye bo yamaze kubabwira ko ibyabo bazabibona bageze mu ijuru izo ni rumazi ni ubushukanyi bukomeye cyane hari aho nanjye bijya bimbaho nkajya nko gusengera ahantu nageramo bagatangira ukabona badutura nk'inshuro icumi amatura adafite icyo asobanuye abakozi b'imana bakeneye ibi abakozi b'imana ukibaza uriya muntu we waje gusengana umukozi wa satani ubwo umukuru w'igihugu perezida Paul Kagame yakiragiye indahiro ya minisitiri w'intebe Dr. Ngirente Edouard ndetse n'abadepite baturiye kujya mu nteko ishinga amategeko yavuze ko abatekamutwe banyura mu madini n'amatorero bagamije kwambura abaturage bagiye gutuma hashyirwaho umusoro aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini makanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba rutaraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi nanone kandi yavuze ko bitubahirije amategeko ngo bidakwiye kubaho ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho ubwo nabwo nabonye ku midiya bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo
ngo munjaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka nabusa mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko ari bamwe mu buyobozi b'amadini n'amaturo atandukanye abafata insengero nk'amaduka yabo abayoke bakabafata nk'abaguzi ngo ni mugije mu gimana barigize igicuruzwa ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.